hari abantu bagushidikanyaho ujye ubihorera, hari abantu batakugirira icyizere nabo ujye ubihorera, hari abantu bagusuzugura nabo ujye ubareka, hari abantu ugira ikintu ukora bakaguseka, mu kinyarwanda cyiza babyita kunyega, nabo ujye ubihorera. Wowe ntabwo uri igisobanuro cy'uko abantu bagutekereza, nta nubwo uri igisobanuro cy'uko abantu bakuvuga, nta nubwo ikintu uzaba cyo gishingira ku rukundo abantu bagukunda, nta nubwo bishingira ku rwango abantu bagufitiye. Uwo uzaba we bishingira ku cyo waremewe, uwo uzaba we bishingira ku buryo wowe wiyumva imbere muri wowe, uwo uzaba we bigenwa n'uwo wiyifuriza kuzaba, ntabwo biri mu biganza by'umuntu n'umwe. Ujye ubihorera. Ni karibu kuri YouTube channel Ukubaho Table Talk, dusangirira ifunguro ritungawe imbere mu buryo burambuye. Kera nkiri umwana muto abantu bajyaga bavuga ngo nta kintu nzimarira, nta kintu uzimarira, uriya mwana nta kintu azimarira, uriya mwana w'umukobwa. Ntabwo byarangiriraga aho ngaho, baragendaga akajya no kubibwira umubyeyi wanyibarutse, ati uriya mwana we rwose nta kigenda, nta kintu azimarira, oya ntacyo. Ibyo byose narabyumvaga, narabimenyaga, ariko ntago byambujije gukomeza kubaho, ntago byanyiciye ubuzima. Birumvikana ibyo bintu bikomeretsa umutima, ariko ukavuga ngo ibi ngibi kuki bivuzwe, bije kunyigisha iki? Hari undi mwana w'umusore nzi, kakuze ari akana gato cyane, kadafite igikuriro. Yari ajya gusura bene wabo b'abakire, babandi baba barabonye ubuzima mbere y'abandi, mu buryo bugaragarira amaso, bakakareba bagasa nkaho bakanenya, akavuga ariko bakamubwira ako nk'ubwo nkawe uzakura uvemo umugabo. Deja ubwo umwana umutima we barawukomerekeje. Utekereza umuntu utinyuka kureba undi akamwitegereza, akamureba, umwana mutoya akamubwira ngo ariko ubwo nkawe uzavamo umuntu. Ese uwo mwana ububwiye gutyo ni uruhe ruhare yagize rwo kungana uko angana uko nguko? Ese ni uruhe ruhare? Ese wowe niba umeze neza ni uruhe ruhare wabigizemo? Ngira ngo twese twibona uko nyine tumeze, nta muntu ujya kubisaba ngo njye ngira gutya ngira gutya. Sinumva rero impamvu hari umuntu wazira uko ameze. Niko umuntu ameze, ariko ntago bikwiye, twikosore. Hanyuma njyewe aka kanya iyo nitegereje, iyo nirebye, mbona hari icyo nimariye, kandi sinangiye gusa, hari n'abandi mfite icyo mariye. Wa mwana w'umuhungu bavuze ngo ntazavamo umuntu, ubu ni umusore mwiza ushimishije, yarakuze, yagize igikuriro. Nawe rero ushobora kuzahura n'abantu nk'abo ngabo, uramenye ntibazagukomeretsa umutima, ntibazagukomeretse umutima, bazagushidikanyaho, bakuburira icyizere, ubone yuko nta kintu umaze. Ariko uzibuke neza ko abo bantu ni uburenganzira bwabo kuvuga ibyo bintu, kuko niko bari, ntago afite ikindi kintu kirenze icyo ngicyo yakuvugaho, ni uburenganzira bwe. Gusa ujye wibuka ko iyo mitekerereze ye iri hasi kandi iciriritse, kandi ntukajye ubimurenganyiriza wese ngo kuki abivuze. Arabivuze nyine kuko niko ameze, niko ari. Wikomere ku mutima wawe, ahubwo imbaraga n'igihe wari gukoresha uri kwibaza kuri ibyo ngibyo, bikoresha utera imbere, utera intambwe, ukora cyane, ku buryo umunsi umwe bazaza kukureba bakakubaza ngo ariko wabigenje gute, ariko wakoze iki, waciye iyihe nzira? Ujye wibutsa abantu iteka ko wowe igisobanuro cyawe kitari mu biganza byabo. Ujye wibutsa abantu iteka ko icyo waremewe kuba cyari cyo ugomba kuba, ko utazaba uko wowe bo babigena, ntabwo ari bo babigenga, nta bushobozi bafite bwo kugenga ibyo bintu. Ujye ukora cyane cyane, hanyuma ubareke bakomeze bibwire ibyo bashaka kuri wowe, ariko uzabereka ibitandukanye n'ibyo bakwibwiraho. Niba waryohewe n'iri funguro, kora like. Niba waryohewe n'iri funguro, bimbwire muri comment. Niba waryohewe n'iri funguro akaba ari ubwa mbere ugeze kuri ano meza, kora subscribe, ukande kuri aka kazogera, hanyuma ujye uba mu ba mbere dusangire iri funguro.
niba wakunze iri funguro imfasha kugaburira benshi, basangize iri funguro ryo kubaho uriho, hanyuma baze, hanyuma niba kandi nawe utaryohewe wihangane, ntabwo turya indyo imwe kuri ano meza, hari igihe ubutaha uzasanga twatetse ibyo ukunda, hanyuma tukabaho kandi turiho, tugaharanira no kubera abandi ab'umumaro. Murakoze cyane.